ariko ubu ngubu urakijije ubu ngubu ndakijije wenda tubwire wakoraga iki nakoraga ibyaha byose nkuko nabikubwiye usibye kuba nakica umuntu pe ibindi byaha byose narabikoze ibyaha byose umuntu azi ko ari icyaha ikintu cyose umuntu azi ko ari icyaha njye naragikoze Mwaramutse neza twagira ngo noneho tuganire ako muratangira mutwibwira kugira ngo abadukurikiye babashe kubamenya amazina yanjye nitwa Murekatete Claudine bakunda kunyita Mama Afrika ndi umunyeshuri Nyanza muri Mirari tugiye kuganira wenda turi buze guhera tugiye kuganira cyane cyane ku buzima bwawe bwa Gikristo twagira ngo utubwire ubuzima bwawe bwa Gikristo ni ubuhe ubuzima bwanjye bwa Gikristo ko bimeze nyishijwe vuba nyuma yaho nagaragariye muri iriya ndirimbo ya Tacetitus twukorera nde nibwo nakijijwe bishingiye kuri iriya ndirimbo niyo yatumye nkizwa natinze muri iriya ndirimbo nkora ibintu bitari byiza ngwisha umupasiteri bigaragaza ko abapasiteri bashobora kuba wenda baguma mu bishuko bitewe n'abakobwa ntago nari nkijijwe icyo gihe so ubu ngubu rero narakijijwe maze kumva amagambo y'iriya ndirimbo kuko nayatinzemo ntazi amagambo uko ameze amagambo y'iyo ndirimbo ukuntu ateye nyuma numvishe amagambo rero ari muri iyo ndirimbo nza gufata umwanzuro wo gukizwa bitewe n'iyo ndirimbo bari baguhamagaye ngo ukine nk'indaya cyari ikiraka cyari ikiraka kuko Tacetitus ntabwo twari tuziranye umu producer we niwe yamamagara ambwira ati ngwino nkwereka ahantu wakitinga mu ndirimbo ndatinga ntazi indirimbo ikivuga ngiye ngenda nk'umwa actress gusa noneho tubwire mbere yuko ukizwa kuko buriya umuntu iyo yakijijwe bimwe mu bituma akomera ni ubuhamya ndetse bukanakomeza n'abandi umuntu ashobora kumva ngo narakijijwe ariko ntiyumve ese mbere yo gukizwa ni ibiki nakoraga kugira ngo rero abantu banagire n'amagrupu umuntu aba yarabagamo baba bashobora no kongera kumugusha rimwe na rimwe bitewe n'uko babaganira ariko nkawe kuri ubu ngubu warakijijwe nyuma yo kumva amagambo ariko noneho tubwire tugusanze no ku rusengero waje gusenga tubwire mbere yaho wakoraga iki mbere yaho nari umupagani pe ntabwo nari nkijijwe bo ngiye nakoraga ibyaha byinshi bitandukanye nta cyaha banza ntakoze kereka wenda kuba nakica umuntu naraga umuntu nicyo cyaha navuga naba ntarakoze so sinajya muri detaye ngo mvuge ibyaha nakoze ni ibi gusa icyo nababwira cyo nuko ntari nkijijwe nari umunyabyaha ariko ubu ngubu urakijije ubu ngubu ndakijije wenda tubwire wakoraga iki nakoraga ibyaha byose nkuko nabikubwiye usibye kuba nakica umuntu pe ibindi byaha byose narabikoze ibyaha byose umuntu azi ko ari icyaha ikintu cyose umuntu azi ko ari icyaha njye naragikoze akenshi hari igihe banavuga bati umuntu ajya gukina nk'ibi nyuma yo kuba warakinye nk'indaya waba warigeze ubigeragezaho oya ntabwo nigeze ngerageza wenda kuba nyuma yo gukinira oya mbere yaho oya mbo ubundi nyine nakitinga muri iriya ndirimbo ntabwo njye ntabwo nagiye kwakitinga nzi ko wenda ndi indaya cyangwa iki oya nakitinze nk'umuntu bazanye ngo yakitinge ibyo bambwira no kwakitinga mbere ibyo nakitinga ariko njye ntabwo nari ndi kubifata nyine niko wenda umuntu yabifata ariko ntabwo nabifataga nk'aho ari uburaya nabifataga wenda nk'aho nyine ari ukuntu biriya bintu ni ibintu bibaho cyane mu rubyiruko kuba wasohokana n'umuntu mukuru kuruta umuntu w'umugabo ya ibyo byo naba narabikoze wenda kuba nasohokana n'abantu nka bariya ntabwo nyine ari ibintu byari bintunguye kuko ni ibintu bimeze nk'aho byari bisanzwe hanyuma noneho nyuma y'uko wakitinze kuriya abantu bari bakuzi cyangwa se n'abandi batari bakuzi bagufashe gute bamfashe mbo wenda wagerageje nko kumbwira nkumva yabifashe nabi ni papa wanjye kuko byaramubabaje kuvuga kubona umubyeyi ukijijwe umwana agiye muri biriya noneho yarasanzwe wenda adakijijwe ariko agiye muri biriya bigaragara noneho kuri public ukumva nyine ni ikintu agifashe nk'ikintu kitari cyiza ariko n'abandi bantu bo babibonaga bakavuga tubaye umustari bigeze gutya ariko nshingiye ku byo numvishe kuwo numvishe cyane ndetse anantera ikibazo ni umubyeyi wanjye niwe yabifashe nabi ntabwo yabifashe neza abandi noneho nyuma yo kumva ari amagambo ari muri iriya ndirimbo bikagutera gukizwa
ni iyihe nama wabwira noneho urubyiruko rugenzi rwawe? Inama nagira urubyiruko rugenzi rwanjye ni ugukizwa, kuko biriya nta kamaro bifite ubirebye, ubikora n'ubu ngubu ubirebye nta kamaro bifite. Kuba ariko wakakira Yesu ugakizwa nicyo kintu cyiza cyane, kuko nicyo kintu gitanga amahoro. Gusenga bitanga amahoro cyane, bigufasha ibintu byinshi, bikurinda ibishuko byinshi. Ikintu nabwira urubyiruko ni ukuba bakegera Imana bagasenga, bakirinda cyane cyane nkabwira nk'abanyeshuri wenda kwirinda ibintu by'ibigare. Ikigare ni ikintu kibi cyane gishobora kuba cyakujyana mu bishuko bitari byiza, ku buryo wakora n'ikintu nawe nyumuka wenda ugiye nko kurya mukagitekerezaho, kubatse iki kintu nagikoze nagitekerejeho. So cyane nababwira rero ni uko bakegera Imana bagakunda kugendera mu bigare bitari byiza, bitari bibi, kugira ngo babashe kuba bagira ibyo birinda. Wenda uvuze ku bigare, ibigare nibyo byagushukaga cyane? Oya, ariko iyo ufite ikigare hari ibintu bikumotiva. Iyo ufite ikigare uba wumva ko buri weekend niba icyo kigare cyawe gisohotse nawe uragenda muri icyo kigare. Ubu ngubu ko wajya gusohoka kwa gatandatu gukora iki? Njya gusenga nkaba ndi mu rugo, kubera mba ndi ku ishuri kenshi, ubundi weekend nsigaye nkunda gutaha. Ubu ni ukubundi kavukire ni? Mu kavukire mu rugo nihuye irango. Noneho tubwire kuva wakizwa nta muntu wigize wenda ashaka kukubwira atari ko waje tukajya muri bya bindi bite? Abo ntago babura. Noneho tubwire ubigenza ute rero, byitwara mute? Umuntu arakubwira ngo ibintu wagiyemo ntago ari byiza warayobye, gusa wowe kuzi icyo ushaka, uzi naho wavuye, umubwira ko ibyo bintu ahubwo atari byo. Hari ababimbwira nkababwira ati ahubwo kwegera Imana ari byo byiza cyane, murabona hari ikintu mbaye. Bagatambwira ati uzatubwira ukuntu wabigenjeje, natwe tuzabe ko tubigenza dukizwe, kuko natwe byaratunaniye kubivamo, wowe sinzi uko wabigenje. Ahubwo bansaba nyine kuba nabagira inama ukuntu babigenza kugira ngo babivemo. Ibyo bakubwira byabananiye kuvamo ni nk'ibiki? Ibyo twakoraga gusohoka, ibintu nk'ibyo nyine. Ubundi se wigize unywa nk'inzoga ugasinda? Oya, ntabwo ndasinda. Ntabwo byari kubura wenda, ntabwo navuga ngo sinabikubwira gute. Hari ukuntu nyine umuntu anywa akumva birahindutse, ariko ntabwo ari ugusinda ubwe. Njye ntabwo nigeze ndavuga ngo nawenze ahubwo nsinde, ntabwo nigeze nsinde. Tugana ku musozo, tubwira nk'icyaha kimwe wakoze n'ubu ngubu cyicuza, umva cyakubabaje kavutse ukavuga uti ibi bintu nakoze byankoze ahantu bibi. Icyaha nakoze kijyanye n'ikisubwo ntacyo. Icyo wumva nyine ukiri mu byaha, ibintu wakoze ukumva uri kwicuka, ukaba ubyicuza, aba ati ibi ni ibintu nakoze rwose. Nko kujya muri bwate urabyicuza? Ndabyicuza cyane. Ngaho gira nk'inama ubwira abajyayo. Abajyayo ni nka ya yindi nari nabagira, n'ubundi biriya nta mumaro wabyo, ntacyo bimaze ko wavuga ngo ugiye kurara ngo muri bwate ubyina cyangwa ugira ute. Ibyaha biraryoha, si byo? Niko abantu benshi bakunda kuvuga, ariko nta mumaro wabyo. Umuntu ashatse yakwegera Imana agasenga akava mu byaha.